Mungiye kubasuhuza kuri iki YouTube channel yacu aho tugiye kubagezaho indi nkuru itangaje cyane aho umugore w'imyaka 36 ubu amaze kugira abana 44 nawe byumve ko ari ibintu bitangaje cyane uyu mudamu n'umugandekazi witwa Mariamu n'abatanzi w'imyaka 36 ufite agahinda kenshi ko kurera abana 38 asigaranye nyuma yaho umugabo babyaranye mutaye akigira kwishakira abandi bagore uyu mugore atuye mu mudugudu wa Kasao karere ka Mukono mu burasirazuba bwa Kampala avuga ko yikoreye umutwaro uremereye wo kurera aba bana 38 ari we nyuma yo gutereranwa n'umugabo we babyaranye uyu mugore waciye agahigo ko kubyara abana 44 ku myaka 36 afite umutwaro uremereye wo kubarera cyane ko urumva uwo yatangiye kubyara afite imyaka 12 nawe urabyumva none n'umugabo yaramutaye nawe byibaze abana 44 nubwo arimo kurera 36 ariko biratangaje Maria mukuru bafite imyaka 39 kandi yabyaye impanga inshuro 6 abyara abana 3 inshuro 4 ndetse abyara abana 4 inshuro 6 izindi nshuro zisigaye zose yagiye abyara umwe umwe nawe urumva nyine nk'umuntu wize waba rukumva aho umuntu abyara akageza ku bana 44 wahita wumva imbyaro amaze kugira Mariamu yashakanye n'uyu mugabo we imyaka 12 nawe unyumvira ibiba muri Uganda rwose mu myaka 12 yashatse kandi noneho yashatse umusaza kuko n'umusaza we yafite imyaka 40 akimara gushaka yahise abyara impanga inshuro 2 zikurikirana ahita ajya kwifungisha ariko mu kujya kwifungisha ntabwo byamuhiriye kuko yagezeyo imiti yo kwifungisha iramugora ndetse ahitamo kubyihorera kuko abaganga bamubwiraga ko nakomeza bishobora kuzamuviramo n'urupfu wowe yahise afata icyemezo rero cyo imbyaro ze ziheruka yazigiriye n'ibibazo bikomeye ari byo mpamvu ativuza kuzongera kubyara ukundi kuko ngo ibyo yabonye mu buzima ari agahinda gusa Mariamu yagize ati nakuriye mu buribwe gusa umugabo wanjye yarambereye ikigeragezo ubuzima bwanjye bwose nabumazemo nkoresha imbaraga kugira ngo mbone igitunga umuryango wanjye nawe urabyumva umuntu watangiye gukora afite imyaka 12 kuko afite abantu benshi agaburira Mariamu akora imirimo itandukanye irimo gusuka imisatsi gukora imitako gucuruza inzoga z'inkorano ndetse akaba na muganga wa gakondo kandi agashobora no kurihira aba bana nubwo biba bitoroshye urebye neza umuryango wawo nabura ibiro 25 bya kawunga urumva amafaranga yose akoreye yose ashirira mu kugura ibiribwa umuhungu we mukuru w'ungubu niwe ufasha nyina kubera ko urumva amaze gukura urumva umwana yabyaye afite imyaka 12 ubu we yarakuze ubu rero niwe ushobora kumufasha kurera abandi 37 basigaye ngaho rero ngo kandi wakora amakuru nk'aya atari kuri chano yacu niyo mpamvu tukurarikira gukora subscribe ubundi ukazabona inkuru zacu tugizishyiraho ako kanya murakoze cyane.